Umugore akihagera, wa mugabo aramusuhuza, maze aramubwira ati: "Ngira ngo nta kintu ubuze." Ubwo ariko abimubwira asa nk'umwenyuye, mbese nk'ubwira uwo baziranye. Umugore ntiyamureba n'irihumye, arihitira. Umugabo arangurura ijwi ati: "Mbese noneho ntucyumva?" Umugore asubiza amaso inyuma n'agasuzuguro kenshi, abwira uwo mugabo ati: "Aho waba uzi ko uwo ubwira ari umuntu w'icyubahiro? Wagize ngo ndi rubanda rusanzwe? Aribyo, niwongera kurevura uribonera." Ikaze kuri uyu muyoboro JDS, uburyohe bw'imyandiko, aho yumvira icyanga cy'amagambo. Uyu munsi icyanga cy'amagambo turagishakira muri uyu mugani ugira uti: "Umugore w'umutindi nyakujya." Umugore w'umutindi nyakujya byamugendekeye gute? Aho ntiyabaye wa wundi ukize wibagirwa gukinga, cyangwa se akibagirwa uwamugiriye neza, cyangwa se akibagirwa aho ibintu byavuye? Mbere y'uko tureba iby'uyu mugore w'umutindi nyakujya, reka tubanze dukubitire kuri iyi mvugo igira iti: "Rubanda ni abahanya." Mu gihe yavuze ngo rubanda ni abahanya cyangwa ngo abatindi ni abahanya, ibi byo biri mu birari by'insigamigani. Wumva iki iyo bavuze ngo rubanda ni abahanya? Mbere y'uko tumenya ibyo ari byo, reka mbanze ngo usabe ukore subscribe, like, share na comment, bigere kuri benshi. Rubanda ni abahanya. Ujya wumva bavuga ngo abatindi ni abahanya, abandi bati rubanda ni abahanya. Rubanda ni abahanya ni umugani baca iyo bashaka gutsindira umuntu ubugome badasobanuye uwo ari we, nibwo bagira bati rubanda ni abahanya. Wakomotse ku muja wa Mibambwe Sekarongoro witwaga Nyirabihanya Mukabuyoyo w'inyarusave ku Itaba rya Bugoba i Rukoma, aho zari Gitarama, ahasaga umwaka w'1400. Ku ngoma ya Mibambwe hariho umugabo Buyoyo, sekuru wa Bunyereri bwa Muhozi mu Gishubi cya Muganza, akaba umunyamuhango mu ntarindwa z'ibwami. Aho rero apfiriye, asiga umugore we Nyirabihanya n'abana be bari mu muryango ukomeye cyane. Nuko Buyoyo amaze gupfa, umugore we Nyirabihanya ajya kumubikira Mibambwe mu Ruhango rwa Kanyinya na Remera. Mibambwe amaze kubyumva, abaza Nyirabihanya ubwoko bwe. Undi ati: "Ndi Umuzigabakazi." Mibambwe yumvise ko Nyirabihanya ari ubwoko bwiza, arishima, urukundo rumutegeka kumugira umubambuzi wo gucunda, kuko Abazigaba ari abase b'Abasindi, ari bo Banyiginya nyine. Ubwo Nyirabihanya ahabwa umuhango wo kubambura nk'uko abandi bagore b'Abazigaba n'Abageserakazi ari bo babamburaga bacunda. Nyirabihanya amaze guhabwa uwo muhango, ashaka ubushuti kuri Mukamibambwe witwaga Nyirahondi, cyangwa se Hondi mu mpine, ndetse baranywana, dore ko mbere burya ngo n'abagore banywanaga. Bimaze iminsi, Mibambwe aca iteka ati: "Umuntu muto wese umaze guca akenge muciriye mu Karambo ka Rukore." Ubwo abato bose bajyanwa mu Karambo ka Rukore, na bene Nyirabihanya batatu bato bajyana n'abandi basore. Haciyeho iminsi, Nyirabihanya ajya gusura abo bana be, agira ngo abonereho urwaho rwo kwimenyereza Gahima ka Mibambwe na nyina Matama ya Bigega, wari wararambagijwe mu bwiru ibuha muri Tanzaniya. Nuko Nyirabihanya amaze gutirimuka aho, abanzi be bamurega kuri nyirabuja Nyirahondi, bavuga ko yagiye gukeza mukeba we Matama. Aho Nyirabihanya ahindukiriye avuye mu Karambo ageze mu Ruhango kwa Mibambwe, Nyirahondi aramutumiza ngo amwitabe. Agitunguka, Nyirahondi aramubwira ati: "Ntuzongere kugera aho ndi, uzagume mu Karambo." Nyirabihanya amaze kubyumva atyo, ajya kumenyesha Mibambwe ko yaciwe mu rugo. Mibambwe aramuseka ati: "Mbese baketse ko Nyirahondi ari we utegeka urugo rwanjye?" Hashize iminsi, abana ba Mibambwe na Nyirahondi bavutse impanga, aribo Rugenga-imanzi na Rugemintwaza, barapfa. Ubwo igihugu gicika umugongo kubera abo bana b'umwami bavutse impanga bapfiriye rimwe. Nubwo bari bene Mibambwe, Abanyarwanda bose barabakundaga ku mpamvu z'imico yabo igeretseho no guhaka neza. Nuko muri uwo mubabaro wa Nyirahondi uvanze n'urwango yanze Nyirabihanya, amuhimbira ubugome afatanije n'umutoni we witwaga Busanane, wahoze ahakanywe na Buyoyo. Batangira gukwiza impuha zigera kuri Mibambwe ngo Rugenga-imanzi na Rugemintwaza barozwe na Nyirabihanya. Inkuru imaze kogera hose, Mibambwe arabirakarira, abibaza Nyirahondi ati: "Numvise ngo abana banjye ntibishwe n'urupfu rusanzwe, ntiwambwira icyabishe?" Nyirahondi aturetse kumbaza nkana se, wowe ntukizi? Mibambwe agwa mu kantu. Nyirahondi abonye ko ababaye, yuririzamo atese: "Ntuzi ko barozwe na wa mugirwa wawe Nyirabihanya?" Mibambwe arinjirwa, ahera ko atanga Nyirabihanya n'umuryango we wose, atarokoye na ba bana be bagiye mu Karambo kwa Gahima n'Amatama, barabica bose. Umuryango wa Nyirabihanya urarimbuka, ariko izina rye risigaranwa n'agahwazi k'itaba akabita ikiryamo cy'inzovu, kari hafi y'urugo rwe, yarakagize imbuga bahuriraho imyaka, gasigara kitwa Nyirabihanya. Busanane nawe wamureganye na Hondi, inshuti za Nyirabihanya zimubeshyira kuri Mibambwe ngo niwe wamuroze umusonga, baramutanga arapfa. Aho yari atuye kuri Buguri hasigara hitwa ku Kabusanane. Nuko kuva ubwo, uwo bashatse gutsindira ubugome wese nyamara ataburanganwa, bakamwita umuhanya, nk'aho agirana isano na Nyirabihanya. Biragumya birotota, bigeze ubwo bakomatanirije abantu bose muri uyu mugani ucibwa bavuga bati: "Rubanda ni abahanya." Umuhanya ni umugiranabi. Bikaba byaravuye mu gitabo cy'Ibirari by'Insigamigani, igitabo cya mbere, Ingoro y'Umurage w'u Rwanda, muri 2005. Reka noneho dusoreze kuri wa mugani w'umunsi, umugani ugira uti: "Umugore w'umutindi nyakujya." Habayeho umugore akaba umutindi nyakujya, akibera mu ngunguru bari barajugunye. Habayeho umugore akaba umutindi nyakujya, akibera mu ngunguru bari barajugunye. Umunsi umwe haza umuntu w'umusabirizi, ariko akamenya gukora ibintu bisa n'ibitangaza. Icyo gihe imvura yaragwaga cyane. Wa mugore amurabutswe aribwira ati: "Yewe, nta mutindi umwe ko niganyiraga, uriya wabaye kuriya ntandusha ubutindi? Naba nanjye mfite ubucabari bwanjye n'ingunguru yanjye." Ndetse icyo gihe imvura yaragwaga cyane, umugabo anyagirwa. Umugore aramuhamagara, aramubwira ati: "Ngwino wugame." Wa mugabo yinjira muri ya ngunguru arugama. Nuko yitegereza uwo mugore wari warishwe n'agahinda ntagire shinge na rugero, maze aramubaza ati: "Wumva wifuza iki?" Umugore aramusubiza ati: "Nifuza inzu niyo yaba ntoya, ifite akarima iruhande, maze nkava muri iyi ngunguru. Yahirwa mama ubyifitiye." Umugabo aramubwira ati: "Humura mugore mwiza, kubera ko wanyugamishije, ejo uzabona iyo nzu." Umugore abanza gushidikanya, yibwira ati: "Nk'uyu mutindi arashinyagurira iki? Mbese yabanje akikiza ubwe?" Nuko yirirwa yibaza icyo uwo mugabo yashatse kumubwira, burinda bwira akibitekereza. Bukeye umugore ngo akanguke, asanga atakiri muri cya gice cy'ingunguru, ahubwo ari mu nzu nziza, inzu y'inyumba yubatse mu karima katagira uko gasa. Umugore arishima sinakubwira. Amezi 6 ashize, wa mugabo yongera kunyuraho, maze abaza wa mugore ati: "Ubuse kandi ntumerewe neza?" Umugore ati: "Koko merewe neza, ariko wampa n'agaka kamwe nkajya mbona amata yo kunywa n'icyo mfumbiza aka karima kanjye, akampa n'ingurube yo korora." Umugabo ati: "Horera, ejo uzabibona byombi." Noneho umugore ntiyongera gushidikanya. Bugicya umugore ngo ajye kubona, abona iruhande rwa ka karima imbyeyi n'iyayo n'icyana cy'ingurube gishaka ibyo kirya. Sibwo agiye kuba umukungu, wa mugabo agiye kumubera Imana rwose, Imana y'u Rwanda. Hashize igihe kirekire, nyamugabo aragaruka, abaza wa mugore ati: "Ubuse kandi hari ubukire wifuza burenze ubu ngubu?" Umugore aramusubiza ati: "Hora yewe winshinyagurira, aho uzi kuba umutindi nk'uko nari meze kandi ngeze mu zabukuru? Noneho iyo unkiriza rimwe ukanshajisha neza. Wowe se ko nitekera, nkaba muri iyi nzu njyenyine, singire uwo ntuma ku isoko, akaba ari njye wigirayo ngenda nsayagurika muri biriya byondo, ubwo se urumva nkize iki?" Umugabo aramusubiza ati: "Ubukire ahubwo ugiye kubura aho bukwiza." Mu gitondo umugore agikanguka, yumva mu nzu urusaku rw'ibintu biterurwa hirya no hino, ariko ntamenye ababiterura. Yumva aryamye ku buriri bwiza, arebye asanga ni igitanda cy'akataraboneka, yahindukira kikamutembereza. Yongeye kureba hirya, abona hateye intebe nziza cyane n'ameza abengerana. Hirya gato hari indorerwamo, miroir, yometse ku nzu. Ako kanya abona umukobwa akinguye icyumba, amusuhuzanya icyubahiro ati: "Mbazaniye amazi yo kwiyuhagira kandi nateguye." Umugore arabyuka ariyuhagira, uwo mukobwa aramusokoza, aramwambika. Yirebye mu ndorerwamo asanga atakiri wa wundi, yarakize cyane. Aratangira arabigendera koko. Reka iminsi mikuru sinakubwira, sibwo abaye ikirangirire. Umunsi umwe wa mugabo yiyambarira gitindi, maze aza guhagarara ahantu yari azi ko uwo mugore akunda kunyura yigendagendera n'abaja be. Umugore akihagera, wa mugabo aramusuhuza, maze aramubwira ati: "Ngira ngo nta kintu ubuze." Ubwo ariko abimubwira asa nk'umwenyuye, mbese nk'ubwira uwo baziranye. Umugore ntiyamureba n'irihumye, arihitira. Umugabo arangurura ijwi ati: "Mbese noneho ntucyumva?" Umugore asubiza amaso inyuma n'agasuzuguro kenshi, abwira uwo mugabo ati: "Aho waba uzi ko uwo ubwira ari umuntu w'icyubahiro? Wagize ngo ndi rubanda rusanzwe? Aribyo, niwongera kurevura uribonera." Umugabo aramwihorera. Bukeye ngo umugore abyuke, asanga ya nzu na bwa bukire byose byayoyotse, aryamye muri cya gisate cy'ingunguru yahozemo. Yicuza icyatumye yiha gusuzugura wa mugabo. Abanyarwanda baca umugani ngo gukira byibagiza gukinga. Ngo iki? Abanyarwanda baca umugani ngo gukira byibagiza gukinga. Uyu mugore w'umutindi nyakujya yabaye nyamwanga iyo byavuye. Reka nongere mbasabe mukore subscribe, like, share na comment, iki cyanga cy'amagambo kigere kuri benshi, ntihagire uwo gicika. Naho ubutaha, cawo cawo.